bamwe numva cyo koza ngo babaye abakozi bo mu rugo ibindi ngo birirwa babikinisha amafilimi y'ukoza soni bivuze ngo bimwe byarayikoze ibyo mu rugo cyane rwose la ibindi ngo babikinisha porno mbega akazi ni keza ariko ariko se kumva nta mutima w'urukundo ubikorana kandi baguha amafaranga ukambara neza ukabayeho neza yuko nyine ndabohereza ngo byabaye ibikoze ibyo mu rugo ibindi ngo babikinisha porno sikora mutima w'urukundo ugira nzi ko ugomba no kubikunda kuko ari akazi reka ntabwo biba bitureba ibyo ntabwo bitureba umva mfite ibibazo bitatu nje kukubaza kandi umusobanure neza ikibazo cya mbere waje kunkora mu kabari aho nari ndi kwikorera unyizeza ibitangaza undangiye akazi wabitewe n'iki icya kabiri gutuma nsezera mu rugo shyira wanjye nkamubwira yuko ngiye kujya hanze ngiye gukorera amafaranga nzagaruka mfite amafaranga menshi ugatuma n'umwanya wanjye w'ubusa nirukaga mu nshuti mbasezera ngo ngiye kujya hanze icya gatatu nsubize neza icyabiteye kuza kumbeshya ngo ni akazi kandi mucuruza abantu hanze mufata abana b'abakobwa mukabajyana hanze kubacuruza nanjye nibyo yashakaga kunjyana mu nsubiza kandi nsubize neza nk'umuntu wanjye uvuze ngo iki ibyo se ubikuye hehe ibyo ubikuye hehe njyewe icyo nzi cyo ni uko mucuruza abana b'abakobwa hanze mubizeza itangaza ngo ni akazi gakomeye ntibibaho urabeshya ahubwo se ugenziranye nawe he umva muko wavuga wagira uti umva ngiye nkubwire ibyo wakwigira byose impapuro mwadusinyishijeho ndazifite ibyo mwadusabye byose ndabifite mwitegura ahubwo kujya mu buyobozi ibyo ni akazi kawe ntaho nziranye nawe byose ndabifite reka ngende ariko muzabyishyuza muri b'abakobwa harimo abatari kugenda babyumva neza abandi bamaze kubivamo arabo nazanye nabo narazana harimo ababyanze ariko ndumva wowe kwemerwa akazi wakoze ibyo ntabwo bindeba by'uko babyanze cyane n'uko babyanze ni ukuvuga ngo igihe ntakoze ntabwo ngombwa guhembwa ntumva naguhemba ntutakoze turabona no kuvuga ngo igihe ntakoze ntabwo ngomba guhembwa ariko ni ibintu byumvikana ntabwo naguhemba utakoze mabuja ariko nawe ntabwo wumbaniye pe ariko nibyo ntabwo wumbaniye kabisa wewe uzagenda ujya ubanzanira uko wanzaniye abakobwa niko nzaza guhemba ese urumva bitumvikana aka kazi kamaze kukunanira hari abo mba nahaye komande ngo abakobwa bagere warangiza ngo babyanze none se nabikoraho iki weho sinzi icyo wakagombye gukora ariko ugomba gukora akazi kawe neza ya ubwo ni uguhindura ingamba ni ugushakisha indi tekinike kabisa neza aho gufata kuri aka kantu nawe usome wumva uko bimeje iyo ni inyangamugayo harya ni umunyate umunyate mani ibyo baryita ibuye buriye twika ntamarira y'intare koko karajyana muri mudu mani ni meditation kano kantu mani ni akambere mwese mani twaduhunga mujye mugendana wamenya aho tuba tuduhunga se mani ndarimo akamufiriye umunyate wakubaye yewe uri kuvuga b'abajama banjye bariya manini ni imbwa zanjye bariya barabasha ntabwo ni abajenti rusange
Ariya ni nani? Uzabangushe wose mani twisanyure. Serie? Serie. Kenzara gukupita na gafungo cyangwa batugenda. Kwese ni bufita kanu ariko bufita umufungo hatari. Nabazamo n'umuntu tugahurira ahantu mu mwirigara runaka. Ugakubita karawundi akambira ka kabiri nari ntabirenze. Rero mapu niyo. Eh, ntabirenze. Je nahita mpakuzanira ntabirenze. Ubwo byo byanze ba byanze
genda wirwane wenyine ushakisha ukuri ku mugenzi naryo kumbwira kugenga uko mu kazi kawe jewe Eric no ibyo na kazi kawe je ntabwo bidere umva Eric nta kazi kandi wakava mu mushi ndagiye Eric ikintu kibuze kukubaho genda kibuze kumbaho genda ufite imbaraga we genda ufite imbaraga nta muntu wa mpamvu kibuze kumba hiki se kicyamba ngiye ako se iki kibuze kumba kuba ari abantu baba bandahi babandahiriye none yaba bivuza akomeje ndumva naze nze muhamagare iyi ni iki nshakira byatubita nsanga mu rugo ukamumagara hano impamvu nakubwiye kugira ngo duhurire hano numvaga atari ngombwa mu rugo numvaga atari ngombwa mu rugo numva nta kintu gitwaye ariko nagira ngo nkubwire yuko ku byabaye ubushize nta kibazo kirenze gihari ngo dukorane neza tugume mu kazi oke nk'amafaranga wagombaga kumpa hanyuma ariko umushahara wanjye nawukure kugira ngo nshakemo n'undi muntu uzajya ubimfashamo igihe ntahari nawe abahari mugakora muri babiri wabitekerejeho neza ntabwo uzahindura ya nabitekereje nsanga twakoranye byinshi twatangiranye bizinesi ya tumara igihe kinini ndavuga ati nta mpamvu yo kugira ngo utenguye cyangwa njye kugutanga kuko numvaga nanjye turashobora kuba bitangwa amahoro oke nta kibazo niba bitekerejeho amafaranga ubwo nayakohereza nk'ejo ariko umuntu wareba ukabanza ukamenya ukuntu ushobora kukagisiga ya nta kibazo kandi ntuzoye kunyanguye ya nabitekerejeho numva nta kibazo kirimo numva twakomeza akazi oke ubwo ndaza kukohereza amafaranga ubu nimugoroba ariko uwo muntu uze kureba uze kumenya neza nimba bisiga nta kibazo ndaza kubikora mu buryo bwanjye kandi abikora neza urumva ko nyine biba bingomereye kandi mfite n'undi murumuna wanjye ntunze urumva rero turi mu rugo nta kazi mfite mba numva bingomereye niyo mpamvu narengarutse rwose utangire ka kazi nyine urabona wa muntu baramufunze twakoranaga wa mugore bose wanjye baramufunze baramufunze kuracuruza abana b'abakobwa rero urumva ko nanjye nahise mbivamo ariko ubungubu mfite akandi kazi mfite akandi kazi njye gukora ubungubu ni ukuvuga ngo kandi we ndabona n'umukobwa kwinjira mu bipangu by'abakire n'ibintu byakorohera cyane ibipangu by'abakire yego kubyinjiramo kwinjira mu bipangu by'abakire ni ibintu mbona byakorohera kandi kubinjirira ewa neza fresh rero kandi kazi gahari kinjiza amafaranga kandi iyo uhita urabona ako kanya nta gutinda nta byo gutegereza ntabwo ari nka bya bindi urabona turiya tubita utuburi ni ibiriya bya dorobo ibyo nsigaye nkora byo gucuruza ibiyobyabwenge cyane rwose ntabwo ibyo bintu se ko bikomeye birakomeye ariko bisaba ngo wirinde mbese witware neza ubike ibanga ntiwizere umuntu wese ubonye ntumwizere ku uwo ubonye wese ukabona nk'inyamaswa ariko kuvuga ngo ako kanya amafaranga uhita uyabona tekereza nawe ndumva ari kazi ariko nacyo njye mva akazi kose niteguye kugakora kuko uhita yari hariho nabi rwose uhita yari
ubuzima wongeye kuhindura mu isi mike iri imbere kandi ni ukuvuga ngo ngiye kuguhuza n'abandi nzaguhamagara ariko uko wacuruje ako kanya amafaranga uhita uyabona ukimara gucuruza amafaranga ahita bayaguha ariko ni ukuvuga ngo bisaba ngo nawe ushyireho imbaraga ushaka abakiriya benshi kugira ngo kuko amafaranga agiye gute hataboneka ako kanya ako kanya ndumva ibyo binari sawa ariko narumvise ngo polisi irabiheka cyane polisi rero twirirwa dukina nayo polisi n'abantu tuziranye nta kibazo ntugire ikibazo cy'umupolisi rwose mwirirwa mukina n'abapolisi njyewe ubwo rero nanjye muzabinyigisha njye nzaba ndi mushya mu kazi sinabyishoborera nta kibazo na kimwe ugomba kugira kuva mpari wowe nanjye bimeze bite akazi mu rwego gukora neza akazi karagenda nta kibazo nizere ko nta kosa na rimwe mugomba gukora mu kazi ntaryo na bose urabizi uko zikosa gatoya wakwisanga mu gihome urumva yego sasa no kuvuga ngo uyu mukobwa niwe mugiye kujya mukorana muramubona turamubona uyu niwe mugiye kujya mukorana kandi nta kosa na rimwe nshaka muri aka kazi mwirinda abapolisi murabizi ko baba bameze gutya mumwereke mumereze ngende nangira akazi ubwo kamwe ni gute kamwe ni igihumbi igihumbi kuri umusazi sha aho isoko ryeze urahaza ariko bose bano batipu banze banaguhombesha none se akantu kamwe barakagurisha igihumbi ari ibihumbi bitanu abangaba rero buriya iyo nguyu wasanga yanyweye byinshi buriya yarengeje urugero niyo mpamvu yayibeshye ariko ndamusa bose ngiye kanjye gutangira akazi kanjye rero nizere ko rero akazi ugiye kugakura neza kandi ukoresha iki ubwenge umva hari amakuru mfite yuko ucuruza abakobwa ibiyobyabwenge nibyo cyangwa se njyewe njye ncuruza abana abakobwa n'ibiyobyabwenge wibeshye cyane wowe uraseka ntabwo ari byo njyewe naje aha ngaha ari wo nzanye nsobanure aho gusa urinde ahubwo icyo ni cyo se uragishinzwe wowe subiza ibyo mwakubaje nibyo cyangwa udashaka kumbwira uwo uri we wacamo ukigende nta kibazo oke kumenyenya amakuru hari ahandi tugomba guhurira genda hiki dore n'intebe yanjye wasubiye uyigize nabi genda ibyo byo nibyo rwose bigomba natwe tugakora hano hakereka mwese ubaka akantu twajya tukagura ndabona mama urimo muraciringa kweshi ntabwo se ujya ugera aho baguye mama babyita ngo icyuma niba yita icyuma nibuye mama niwapfa ibyo ngibyo njye simbirimo Ego ibintu ni ibyacu kabisa. Njye mba ndi mu kazi wanyu. Oya ahubwo genda uhite ubisoza kwa kundi nta birenze. Yego. Ndabafite bose. Abagezeho.
Tu vas voir, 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 tu vas voir,